Ibyiza kuri mwese mukurikiye BTN TV uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. President Denis Sassou Nguesso yatangiye uruzinduko rw'iminsi atatu rugamije gushimangira umubano usanzwe hagati y'impande zombi. Naho abaturage bo mu murenge wa Shingiro wa karere ka Musanze baravuga ku iterambere ryabo ryadindiye mu buryo bugaragara bitewe no ku muhanda bakoreshaga wangiritse. Turaza no kwerekeza hanze y'u Rwanda. President William Ruto yatangaje ko agiye gukoresha imbaraga zishoboka agahagarika Raila Odinga umaze igihe ayoboye imyigaragambyo muri kiriya gihugu. Ika tuwa ikaze makuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Marie Parme Nkuru ndetse na Ferdinand ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma. Nkwibutsa ko aya makuru ushobora kuyakurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube. Amakuru yacu ku buryo burambuye ika tuyahere kuri iyi nkuru, aho President Denis Sassou Nguesso yatangiye uruzinduko rw'iminsi itatu rugamije gushimangira umubano usanzwe hagati y'impande zombi. Rwo mugenzi we w'u Rwanda yagiriye Brazzaville muri Mata 2022 hagana rero ku isaha y'isasita n'iminota 27 indege nini yari itwaye President Nguesso yasesekaye i Kanombe ku kibuga cy'indege cya Kigali. Abayobozi bari kumwe na Perezida Paul Kagame mu kwakira uyu mugenzi we, harimo Minisitiri w'Intebe Dr Edouard Ngirente, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Dr Vincent Biruta, Minisitiri muri Perezida Danse Uwayezu Judite, Minisitiri w'Umutekano Gasana Alfredi n'Ubucuruzi n'Inganda Ngabitsinze Jean Chrysostome. Hari kandi umuyobozi wa RDB Claire Akamanzi, Ambasaderi w'u Rwanda muri Congo Brazzaville Mutsindashyaka Theoneste, Meya w'Umujyi wa Kigali Rubingi Sapidanse, Umugaba Mukuru w'Ingabo Yetona General Baraka Muganga, Umuyobozi Mukuru wa Polisi y'Igihugu Felix Namuhoranye, n'Umunyamabanga Mukuru wungirije w'Urwego rw'Igihugu rushinzwe Iperereza n'Umutekano Corne Jean Paul Nyirubutama. Nguesso rero yaherukaga mu Rwanda muri 2019 ubwo yari yitabiriye umuhango wo kwibuka ku nshuro ya 2025 Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Uruzinduko rero rw'uyu ruje rukurikira urwo Perezida Kagame yagiriye mu gihugu cye hagati ya tariki 11/10/2022. Kadukomereza amakuru yacu mu karere ka Musanze, aho abaturage batuye mu murenge wa Shingiro w'aka karere bavuga ko iterambere ryabo rikomeje kudindira bitewe no kuba imihanda yaho yarangiritse, aho basaba ko bakorerwa ubuvugizi iyi mihanda ikaba nayo yakorwa. Gaston Nirembere. Aba baturage baravuga ko batuye mu gace bahinga bakeza ndetse bagasagurira n'amasoko, ariko ngo kuba umuhanda unyura muri aka gace warangiritse cyane ngo ni imbogamizi ikomeye ku bijyanye no guhahirana ndetse no kugendererana, ku buryo ngo ikibazo cy'ingendo muri aka gace ari ihurizo rikomeye, dore ko no kuhageza ibikoresho bifashisha mu bwubatsi nacyo ari ikibazo cy'ingora abahizi. Mbese ngo muri rusange batuye muri uyu murenge bari mu bwigunge bukomeye ku bijyanye n'iterambere. Ikibazo cy'umuhanda kiratugoye cyane. Kubu mbere umuntu atafata akamoto kuva hano kugera mu Gataraga ugakoresha nka turu wasaba guhenda 400, ariko none buno ayanyuma ni amafaranga 700 kubera umuhanda. Mbere twazana igitaka cyo guhomesha amazu cyangwa se ikindi nk'aho wese nko guhoma wese ugatanga 40,000 ku kamyo, buno amake ni 60,000 kugira ngo kigere hano. Imyaka iyo yeze imodoka zica menshi kubera umuhanda mubi ziba ziragendamo, guhahirana no kugenderana biratugoye. Kubera impamvu bitugoye abenshi kubera ibiciro by'amafaranga agenda yiyongera kubera umuhanda, baba bakunda kugenda n'amaguru kubera amafaranga y'amatike bari menshi. Ubwo muhanda gumeze nabi bitewe ko imvura igwaga amazi agahita agawuca, basanga bari kuduhenda hejuru ko imodoka izaga gupakira bitewe no kuba mu bakaduca menshi. Dukoresha nk'amagare, n'igare wagira ngo bubijanye nko mu Ruhengeri ugasanga bari kuduca amafaranga menshi bitewe uko ari umuhanda mubi. Uyu muhanda ni mubi cyane, ni mubi cyane biteye n'ubwoba. Ahantu twagenderaga 300 ikamimotika kugeza hariya mu Gataraga ukagera mu mujyi w'ibyihuse
utuma nibiciro bizamuka bya buri kintu usibye na kibazo cy'umuhanda ni ikibazo cyugarije abaturage batuye muri shingiro ubu ntiwabona ukujya guhaha guhahira handi cyangwa kugurisha ibijyanye n'amasoko by'urabyumva ntago wahahira kurenga uzu byikoreye ku mutwe nk'umubyeyi utwitewe abari ibindi kujya kwa muganga ke bamwohereje ku hopitali kubera kwa ambulance nayo nimwe kandi ikora mu mirenge itandukanye umuntu ushaka kujya kwivuza ntago yatega imodoka yayikura heze aba baturage barasaba ko ubuyobozi bwabafasha gutunganya uyu muhanda kugira ngo bave mu bwigunge n'ubukene barimo bityo boroherwe n'ingendo bashobore guhahirana no kugendererana n'utundi duce kandi n'iterambere ryabo rizamuke turasaba ko uyu muhanda wacu babutuvugururira kongera ukabanya bagendwa nibuze wenda amateka kongera kagabanuka n'ubu twawaza n'igitaka kamyo y'igitaka kugera kuri 80 urabona nk'uyu mucanga bazana batuzanira ikamyo amakeni 80 nigo ganyuma ubwo rero urukumba umuhanda ukoze ari mwiza hagiye wenda kigabanukaho turasaba ko batu bawudukorera natwe tukabona iterambere turasaba ko badukorera umuhanda kuko n'abasore bino bari kubaka bibahenze ni rya nimba umuntu yaragezaga igitaka ino ku 35,400 bikaba bigeze mu 80,000 nawe ukumva harimo ikinyuranyo kirekire cyane ni umuhanda mubi hakorwa ubuvugizi tukabona umuhanda muzima ubuyobozi bw'umurenge wa Shingiro nabwo buremeza ko ikibazo cy'uyu muhanda wangiritse abaturage bagaragaza ari cyo koko bigatuma ingendo zigorana gusa ngo iki kibazo bagitanzemo raporo ku karere kugira ngo kabafashe gutunganya uyu muhanda uyu ni Hanyurwa Bakete Honeste umunyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Shingiro icyo kibazo karere karakizi kandi kari kugikoraho twumva ko rero mu gihe kitari cya kera twumva ko uyu muhanda nawo uzakorwa kandi ukazabanya bagerwa nko abaturage babyifuza twumva rero nubundi no gukomeza gufatanya ukangurambaga abaturage nabo akagira ibyo ibyashoboka bakabashobora kubikora harimo nk'umuganda araho umuganda ushobora gukora ukagira icyo wunganira igihe umuhanda utaratunganywa neza kugira ngo ube waba nyabagendwa nko byifuzwa aba baturage bo muri uyu murenge wa Shingiro wa karere ka Musanze kandi barahamya ko uyu muhanda uramututunganyijwe mu buryo burambye byakurura abashoramari bakazana ibikorwa by'iterambere muri aka gace naho ubundi bitabaye ibyo ngo uyu muhanda utunganywe abatuye muri aka gace ngo bazakomeza gusigara inyuma mu iterambere Shingiro kubikenye akenshi ni ikibazo cy'umuhanda kuko umushoramari ntago yazana ibintu byahantu hatagira umuhanda Gasto ni Rembere BTN TV amakuru yacu akomereze hanze y'u Rwanda aho tugiye kuyahera mu gihugu cya Kenya aho Perezida William Ruto yatangaje ko hagiye gukoresha imbaraga zishoboka gahagarika Raila Odinga maze igihe ayoboye imyigaragambyo ndetse ahamya ko azatuma abatavuga rumwe n'ubutegetsi bangiza ibintu cyangwa se bateza imvururu muri iki gihugu aho yavuze ko ibi atazabyihanganira Perezida Ruto rero kandi yarahiye ko nta biganiro ateze kugirana na Raila Odinga kuko amatora yarangiye abaturage bagaragaje icyo bifuza kandi gikwiye kubahwa yavuze ko mu mpera z'amatora aherutse abatsinzwe bifashe urubyiruko rw'abashomeri bagateza akavuyo mu gihugu ariko ngo ntabwo bizongera kubaho aho atazongera gushyigikira uru rugomo mu gihugu gutse vice president ari gatika cagwa yasabye Raila Odinga kurika president akabanza hakusa ikivi cy'icyo yasezeranije abaturage yabashaka kwiyamamaza kwiyamamariza kuyobora iki gihugu akazategereza umwaka wa 2027 mu matora ata imyigaragambyo Raila Odinga rero imaze igihe aho rero banenga ngo ubuzima buhinze cyane kubera ibiciro by'ibiribwa byazamutse ngo nyamara n'ubushomeri akaba ari bwinshi mu baturage
dukomeje no kureka kuvuga hanze y'u Rwanda ubwongereza bwafatiye ibihano abantu batandukanye n'ibigo by'umutwe n'ibikorana n'umutwe w'ibigizwe n'abacanshuro ba Rusiya mu bihugu bya Mali Centrafrique ndetse na Sudani abahamwe rero abantu b'ibigo 13 bashinzwe gukorana n'uyu mutwe w'abacanshuro mu gukora ubwicanyi n'ibyaha by'urugomo aho rero abafatiye ibihano batazongera kwemererwa gukorana no ubucuruzi n'ibigo cyangwa se abantu mu Bwongereza ndetse imitungo yabo mu Bwongereza ikaba yafatiriwe mahano rero harimo umuyobozi uyu mutwe w'abacanshuro muri Mali hakaba harimo ho muri Centrafrique hakaza n'uwo muri Sudani guhana ibyo bigo n'abafasha uyu mutwe w'abacanshuro mu Rusiya bigamije kwicinege kugira ngo ukomeze gutera byango nukomeze gutera inkunga ibyo bihugu byo muri Afrika. Bwongereza ruvuga ko ibingi bitazihanganirwa ngo dore ko uyu mutwe umaze guhitana abantu bagera kuri 500 muri Mali bikozwe kufatanya n'inzego z'umutekano muzicyo gihugu. Kumenyereye tubagezaho ibyo byaranze uyu munsi mu mateka uyu munsi akaba itariki ya 21 Nyakanga akaba ari umunsi wa 2023 akaba hasigaye iminsi 162 kugira ngo uyu mwaka wa 2023 ube wagera ku musozo ibyo byaranze uyu munsi mu mateka rero mwaka w'1831 himitswe Leopold wa mbere umwami w'u Bubiligi ndetse mwaka w'1977 hatangiye intambara yamaze iminsi ine yahuje Misiri na Libya. Kuri uyu munsi kandi hari bamwe bavutse kuri itariki aho mu mwaka w'1939 John de Gropponte wabaye umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutasi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aribwo yabonye izuba naho mu mwaka w'1989 Chelsea Hightower umubyinnyi wabigize umwuga ukomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nawe nibwo yabonye izuba. Mbonera no kwifuriza wowe wagize isabukuru nziza kugira umunsi mwiza. Kuri munsi hari nawe mbitabye Imana b'ibyamamare aho mwaka w'1967 Albert John Luturi uzwi cyane ku izina ry'abazuru rya Mvumbi yari umwari w'umunyapolitiki ukomoka muri Afurika y'Epfo yabaye perezida w'ishyaka rya ANC yanabiherewe rero igihembo cyitiriwe Nobel yitabye Imana kuri iyi tariki akomeze kuruhukira mu mahoro. Naho muri 2004 Edward B. Lewis umuhanga w'Umunyamerika mu bumenyi bujyanye n'uruhererekanye hagati y'ibinyabuzima yabiherewe nawe igihembo cyitiriwe Nobel nawe nibwo yahasizeho ubuzima kuri tariki ya 21 Nyakanga. Aba bose rero n'abandi bapfuye bakomeze kuruhukira mu mahoro. Kuri yacu ku mubyeyi witwa Uwimana Anne Marie utuye mu mudugudu wa Gahwazi mu karere ka Rusizi utabarizaho umwana we ngo nyuma yaho umwana we avukanye ubumuga bukomatanye akaba yarabuze amafaranga yo kumuvuza ahera asabagira neza ko bamufasha naho akabasha kuvuza umwana we. Akimana Ernest. Uyu w'Imana na Maria atuye mu kagari ka Kamatita mu murenge wa Gihundwe avuga ko yabyaye umwana ufite ubumuga bukomatanye gusa ngo yagerageje kumuvuza ahantu hatandukanye ariko abura ubushobozi ku buryo n'uwo bashakanye yabonye biyoberanye amutana uwo mwana arigendera. Dufite nyine uyu mwana ubana n'ubumuga papa we wenyine yabonye bimaze kugenda gukira duta aha dutuye nyine ni umuntu wadutije ino nzu yo kubamo byaducanze afite ubumuga bw'umubiri wose ntabwo yicara ni gutya mu gatebe tumushyigikira nta nubwo agenda ni gutya gusa ikintu cyose turakimukorera afite imyaka 10 ni gutya nyine nta bari yarabakurikira bose niwe mukuru kuri naramubyaye nyine ntiyabasha kurira akura gutyo mu iyo myaka yose nta nkimubyara ntago yigeze nyine agira ubuzima yaravutse amara amezi 3 ari muri koma naravuje bigeraho nyine uko agenda akura akazi nkora ntako njya nyine ku baturanyi ngafata isuka nkabahingira iyo bikunze
ariko nyine ntibigenda neza kuko nsiga mukingiranye ise yagiye umwana amaze kugira imyaka 5 niho atabyakiriye neza ahita agenda utuntu twari dufite mu nzu aradutwara nyine adusiga gutya ukwenda ntago yabonaga ko bimunyuze ntabwo ntabwo nubwo kubona ibyo kurya biratugora ntabwo nta bushobozi ahandi nyine ni umuntu wangiriye imbabazi arambwira ati ngwino nkwereka abantu mba ngucumbikiye bitewe n'uko ahantu nagendaga mba no kubura ubukode nyiri inzu nyine abapanga ibe bakagenda bakavuga ati ntabwo twabana n'uriya mugore ufite umwana ufite ubumuga nza hano muri ubwo buryo ariko nyine ubuzima buragoye Uwimana ari mu nzu yawe n'umugiraneza kuko ngo adafite ubushobozi bwo kuba yakodeshiye akaba atabaza umugiraneza wari wese kumufasha akavuza uyu mwana icyifuzo umva mwamvuganira ikibazo cy'ubuzima biratugora hari aho tujya gukodesha nyine bakaduha kato waba uri mu rupangu nk'uku abandi bapanga yibarimo bakatwinuba kubera umwana igihe cyo kumukorera isuku abandi ntibabyakire numva nyine tubonye ubuvugizi tukabona aho kuba byadufasha kuri telefone 0789 74 86 66 Uwimana Animari byadufasha byose bibonetse ari ubwo kuvuzwa ari ubwo kubona aho kuba ubufasha bwose twabwakira kubera ko turabukeneye Umunyamabanga ashinzwe ibikorwa w'Umurenge wa Gihundwe Ingabire Joye avuga ko atarazi iki kibazo cyakora ngo agiye kumushakira ubufasha nk'uko yabitwandikiye mu butumwa bugufi ku murongo wa telefone yagize ati ndabikora abo n'ubutabazi sinari mbizi Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Rusizi Eka mbashimimisi mwemukurichi hama kuru ya BTN TV nchi mila chani fredi na uri kumfasha kubuhanga abgibjuma na honjewe ndi maripa wanyunguru mwajire hivi hivijiza.